Filime yacu itangirira mu mujyi mutoya h'umugabo witwa Dale yinjira mu nzu agatangira gukura za batiri muri buri gikoresho cyose cya electronique akabishyira ku ruhande maze agatangira gukora amasuku mu nzu hose. Gusa yasoza agafata ifoto ibiraho akayijyana. Nyuma yo gusoza ibi ahita atangira guca ikirango cy'umweru imbere y'iyo nzu, aho bigaragara neza ko umujyi wose ibyo birango biba birimo. Kimwe mu byerekana ko iyo miryango yose iba nta muntu n'umwe urimo, kuko uyu Dale aba ari gusigaye muri uyu mujyi wenyine, aho ubona imodoka zandagaye muri uno mujyi. Kugira ngo Dale abashe kubaho muri uno mujyi nta rungu, Dale ashyiraho uburyo bwa rutine bw'uburyo agomba gukoramo akazi ke, nko kujya mu isomero agashyira ibitabo byose ku murongo, kujya kuroba amafi ndetse no kujya gukora amasuku mu mazu agiye atandukanye umunsi ku munsi, ndetse no kwita ku rugo rwe umunsi ku munsi kugira ngo abashe gutuma hamererwa neza, ndetse hagomba kuba hari isuku no gukora isuku mu mujyi hose ndetse no muri rya somero. Maze ku mugoroba agasubiramo akazi aba yakoze. Umunsi umwe nk'uko bisanzwe aza kujya ku nzu imwe abagezweho yo gukorera amasuku, akaza gusangamo imirambo ibiri, maze akahita afata umwanzuro kwihambiranya akajya kuyishyingura nk'ibisanzwe. Aha ni ibintu aba asanzwe akora, aho ayishyingura yifashishije ikimashini kiba cyarasigaye, maze agacukura akagenda abashyingura. Umugoroba umwe rero ubwo Dale aba aryamye abyutswa n'urusaku rw'ibiturika byinshi, maze agahaguruka akajya mu idirishya akajya kureba ibiba biri kuba, akabona za fireworks, maze agatinya kujya kureba ikiba kiri kuba kubera ko buba bwije cyane, kuko atinya ko hari icyamugirira nabi. Agafata umwanzuro wo kongera kuryama akizera ko nta kibazo gihari, maze agafata umwanzuro wo kuza kujya kureba ibyo ari byo, kuko aba avuga ko byanze bikunze n'umundi aba ari amahoro. Mu gitondo gikurikiyeho ubwo barimo atembera muri quartier, aza kubona ibintu bidasanzwe. Aza kubona imodoka iba yarenze umuhanda, maze agatangira kuyegera gake gake. Ubwo yegera aza gusangamo umukobwa uba usa nk'uwaguye igihumure imbere mu modoka, harimo imbunda ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Ku rundi ruhande batwereka umukobwa witwa Grace arimo abyuka, aho biba bisa nkaho yakomeretse ku mutwe. Agerageza gushaka gusohoka muri iki cyumba, gusa bikamwangira. Ubwo barimo atabaza asaba kuba yasohoka, Dale amubaza impamvu yari afite imbunda mu modoka ye ndetse n'icyo yari ari gukora muri aka gace kandi nta wundi muntu ukabamo. Mu kumusubiza amubwira ko imbunda yayikuye ku muhanda akayitwara mu rwego rwo kwirinda ndetse nta kindi kintu yari agamije. Dale ahita afata umwanzuro wo kumusezerera. Dale ahita afata imodoka agashyiramo n'ibintu by'ibanze akamubwira kujyamo, gusa umukobwa akanga kujyamo kuko abatinya ko ashobora kwicwa n'inzara cyangwa akaza kwicwa n'indwara, maze akamugenda inyuma arimo amusaba ko Dale yamubabarira bakagumana kuko nta handi hantu aba afite ho kujya. Uyu mukobwa akomeza gukurikirana Dale ahantu abajya hose, ndetse akanamusanga n'ahantu Dale aba arobera amafi, aho aza no kumuherekeza muri library kuza gukora amasuku no gushyira ibitabo ku murongo. Ibintu biza gutuma Dale aza kumwemerera ko bagumanaho by'ijoro rimwe, maze bakaza gusangira ibiryo byo ku mugoroba. Ubwo bari gusangira rero uyu mukobwa atangira kumubaza ibibazo byinshi bitandukanye byerekeye iri curaburindi ry'uburwayi riba ryaraje muri aka gace. Gusa Dale ntazi kumusubiza, akamubwira ko nta kintu na kimwe yitayeho kuko ubu ari bwo buzima bamenyereye bwo kubamo wenyine kuva akivuka. Nyuma yo kumara umwanya munini Grace yivugisha akabona Dale atamwitayeho, afata umwanzuro wo kuba yakigendera. Ariko Dale aba yamaze kumwiyumvamo, maze akamubwaza niba koko bagumana. Umukobwa akahita yishima akamwemerera, bakahita bajyana muri library. Nanone ubuzima burakomeza nk'ubusanzwe. Kundi munsi ubwo Dale aba arimo agenda mu mujyi akabona umukobwa akora akazi nk'ako Dale yakoraga, maze Dale akamwegera gatoya akamutangira kumubwira ukuntu ibintu byose bikorwamo. Akamubwira ko akwiye kujya afata batiri akazikura mu bikoresho bya electronique, ndetse yagira aho asanga imirambo bakayikuramo bakayizirika bakajya kuyishyingura. Aha bahita basanga imirambo ibiri muri iyo nzu bari gukoramo amasuku, bakajya kuyishyingura. Ubwo bari kuyishyingura Grace abwira Dale ko bakabaye basengera iyo mirambo ibiri, gusa Dale akabanza kumwangira, ariko nyuma akamwemerera, maze bakagira amagambo make bavuga kuri iyo mirambo baba bagiye gushyingura ako kanya.
umunsi umwe ubwo Grace aba ari kugenda muri karitsiye aza kumva urusaku rw'imbwa isa nk'aho imokera mu nzu imwe, maze akinjira akayifata akayijyana mu rugo. Grace aza gusaba Deri kuba yamufasha kwita iyi mbwa ye izina, gusa Deri akabyanga maze agafata umwanzuro wo kwiyita imbwa gusa. Ku munsi ukurikiyeho ubwo Grace aba ari kwitunganya kugira ajye gufasha Deri akazi gasanzwe, Deri ubwo aba ari muri library ajya kubona Grace ahageze agasanga yambwa yashwanyaguje ibitabo byose byo muri library, maze bikababaza cyane Deri. Ku munsi ukurikiyeho baza kubura yambwa ubwo bari kugenda mu muhanda bari gushakisha yambwa. Grace aza kureba ukuntu Deri atari kubishyiramo imbaraga ngo babe bayibona, akaza kumenya ko Deri aba yishimbwa ye kubera ko iba yamuririye ibitabo ku munsi wabanjije. Ibintu Deri aba yakoze mu buryo busa nko kwihorera ku munsi wabanjije. Basubira mu rugo maze Grace agatangira kunywa inzoga nyinshi mu rwego rwo kwibuza umubabaro no gutuma yibagirwa ibyabaye, maze akaza gusanga Deri mu cyumba cye akamuzana imbere amafoto yose, agatangira kumushinja ko nta muntu n'umwe azi muri aya mafoto, maze akaza kurangira amubwiye ko mbere y'uko haza kino cyorezo hari umwana w'umuhungu babanye kandi amwitaho umunsi ku munsi, bitandukanye n'uko Deri ngaba yitwara, maze akaza kumubwira ko n'ibyo akora byose nta kintu bimaze, agafata aya mafoto yose akayajugunya hasi. Ku munsi ukurikiyeho Deri aza kubona neza ko yakoze ikosa, maze agafata gahunda yo kujyana Grace ahantu aba ahinga imboga, akaza kumusaba imbabazi gusa akamubwira ko atari itegeko kuba yamubabarira, akamubwira ko kandi amukeneye gusa. Grace birangira amubabariye. Ku munsi ukurikiyeho Deri na Grace baza kubona ibyombo biza kubafasha mu itumanaho mu kazi kabo ka buri munsi. Mu minsi mikeya baba bamaze gukora amasuku hafi mu mazu ye yose. Ubwo Grace aba arimo atembera mu mujyi aza kugera ku nzu batigeze bakorera amasuku, maze agahamagara Deri gusa baza gutungurwa no gusanga iyo nzu ari iyo kwa Deri kandi aba atarigeze yigeraho nyuma y'aho iki cyorezo kiba kimaze kuhagera. Ibintu bimukora ku mutima cyane, maze bahita batangira gukora amasuku nk'ibisanzwe, bakasangamo imirambo nayo bakajya kuyishingura nk'uko bari basanzwe babigenza ku zindi nzu zose. Nubwo aba ari ibintu bimugoye gusa Grace aramufasha bakabikora neza. Ku munsi ukurikiyeho batwereka Grace ubwo ari mu modoka na Deri, akabwira Deri ko ashaka kumubwira ahahise he, maze Deri agaparika imodoka mu cyimbo cy'uko Grace ari cyo atangira kumubwira, ahubwo agatangira kumusoma. Mu gitondo gikurikiyeho Deri aza gukangurwa n'urusaku rw'umuntu wundi uri gusekera muri dining aho barira, maze akahita afata imbunda akamanuka gake gake, arahagera akaza gutungurwa no kwasanga umugore n'umugabo, maze bakamubwira ko aba ari ababyeyi ba Grace. Ibintu Grace aza guhakana akavuga ko ari abamureze. Ibi gusa biza gutungura Deri cyane kuko abazi neza ko nta wundi muntu wasigaye ku mubumbe, ahubwo akabaza impamvu Grace aba ataramubwiye ko afite ababyeyi. Ibintu biza kubabaza Deri cyane bikomeye. Patrick uba wiyise ise wa Grace atangira kuvuga, ahubwo akanibaza impamvu Grace atambwiye ko hariho abandi bantu benshi bagiye batuye hirya no hino hatandukanye. Deri ababazwa cyane n'ibintu aba ari kubona ku kanya, maze mama we uba witwa Violette akahita amubwira ko akwiye gupakira ibintu byabo bakava aho ngaho. Ibintu bihita bituma Deri ababara cyane bikomeye, agafata n'umwanzuro wo gusohoka mu nzu ye akabasiga aho ngaho. Grace amusohoka inyuma amubwira ko baratari ababyeyi be kandi ko bari kumubeshyera, gusa Deri ntago abashaka kubyumva, agatangira kwatsa imodoka kugira ngo yigendere. Grace agasa nk'umurwanya amubuza kugenda, aho bamubwira ko impamvu bari abantu bari kumwiyitirira ari nabwo bwoba yagize bwo kwanga kubimubwira, kuko yari azi neza ko Deri ashobora kuhita mwanga, maze akamwinginga akamubwira basi ngo bajyane, gusa Deri agakoresha imbaraga akamwiyaka akahita amusigaho. Ku munsi ukurikiyeho Patrick asanga Deri muri library, maze akamusaba kuba yamuha igitabo cya audio, gusa Deri abasa nk'umuntu wafunze umutwe. Patrick akamubwira ko ari umushakashatsi usanzwe ukora ubushakashatsi ku bwonko bw'abantu ndetse n'imitekerereze, akamubwira ko asanzwe abikorera muri California kandi ko aramutse abishaka nawe yazabasura akareba ibyo bakora. Ako kanya Patrick arigendera agasigira adresse Deri yababonaho. Aha ni naho Deri atandukanira na Grace, maze Grace akagenda arira, Deri we agakomeza gushyira imbaraga ku murimo we
nyuma y'iminsi mike Dere atangira kugira irungu rikomeye no gukumbura ijwi ryiza rya Grace, ibintu bikamwanga mu nda maze agafata umwanzuro wo kujya kureba za adresse Patrick baramusigiye mu gitabo muri ya library maze agafata urugendo. Ibi byose biterwa n'irungu ryo gukumbura Grace by'akataraboneka, maze akahita yemera kujya gushaka Grace gitaraganya, aho afata imodoka agakora urugendo rurerure rw'imodoka maze akajya agenda asimburanya imodoka kugira ngo akunde arebe neza ko azagira aho baba baramubwiye ashobora kubasanga. Mu nyuma birangira aje kuhagera. Aha Adele ahita atangira gutegereza kureba ko ababyeyi ba Grace baza kuryama kugira abashe kubona ukuntu yinjira mu nzu, maze aza kwinjira mu nzu akaza gutungurwa ubwo abageze mu cyumba cya Grace, aho asanga icometse ku bimashini byinshi bigiye bitandukanye, maze akahita amubyutsa vuba vuba akabimukuraho. Mu nzira bashaka gusohoka mu nzu bahura na Patrick, maze akabitambika agatangira kubasobanurira impamvu n'ubushakashatsi bari gukorera kuri Grace. Ako kanya Grace we akavuga ko ashaka kujyana na Dere ndetse ko ubwo bushakashatsi bwo kumwibagiza ibyahise atabishaka. Ubwo Patrick abakomeje kubanangira umutima, Grace ahita afata imbunda ye Dere akahita arasa Patrick akahita agwa aho ngaho. Ako kanya ahita hinjira umudamu wa Patrick uhita ukorwaho n'urupfu rw'umugabo we uba upfiriye aho ngaho arashwe na Grace kuko abatishimira ibintu bamukorera, maze Dere akabasaba ko bibaye ngombwa bagenda ku mahoro kandi nta kibazo kibashiye kubabangamira. Ku rundi ruhande batwereka mu gitondo Grace ubwo aba afite ishashi yuzuyemo udufi dutoya bakunda, maze akajyana na Patrick bishimanye bikomeye bagenda bumva indirimbo azaroke, indirimbo baba bakunda cyane. Filime yacu ihita irangirira aha ngaha.